Ye karise niyo yankuyemo ikintu cyitwa komeza gucigatira ibyo mfite ku mutima. Uyu ni Mukansanga Costas akabumwe mu barokotse genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ukomoka mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo ubwo hibukwaga inzira karengane zazije genocide yakorewe abatutsi mu 1994 zikomoka mu murenge wa Musambira. Costas akaba yumvikana asobanura uburyo kuri ubu yamaze gutanga imbabazi ku bamuhemukiye muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Twarahawe amahugurwa cyane nyuma yaho turangije nge natanze imbabazi abanyembare nabahaye imbabazi ku mugaragaro bumwe n'ubwiyunge rero buriya burafungura inkurikije ukuntu genocide ikirangira n'uburyo narwaye umutwe ukenda kunyica umva nahoraga ameze nk'umusazi ari ibyo bindimo ariko iyo ugenda wegera abandi gihe cyose kandi byanze bikunze uzubushaka biratinduka mubona kandi biterwa nawe ubwawe biterwa n'umutima wawe iyo wakiriye byanze bikunze ntagubura kivura umubiri wawe. Uku kuba Mukansanga Costas nyuma y'ibikomere yahuye nabyo muri genocide yakorewe abatutsi yaramaze kwinjira mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge agatera n'intambwe yo gutanga imbabazi ku bamuhemukiye nibyo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musambira Nyirandayisabye Christine aheraho avuga ko ku bufatanye n'abafatanyabikorwa b'uyu murenge ngo hari urugendo batangiye rw'inzira y'isanamitima aho batangiye gushyiraho amatsinda ahuriweho n'abarokotse genocide yakorewe abatutsi ndetse n'ababahemukiye. Mu by'ukuri nk'uko turi kwibuka ku nshuro ya 29 genocide yakorewe abatutsi hano muri uyu murenge wa Musambira kwegwe nk'ubuyobozi ni urugendo rw'umwe n'ubwiyunge turakomeza tujye tubaganiriza dufite abafatanyabikorwa bazadufasha dufite Sevota dufite Karsa dufite n'abandi bafatanyabikorwa biyemeje guhuza abacitse ku icumu ndetse n'ababakoreye ibyaha kugira ngo twubake uwo murunga wo gufasha kugira ngo abanyarwanda babohoke kandi dukomeze tubumwe duhereye ku mateka yacu ni maremare ariko abantu babohoke birasaba rero ko dushaka abafatanyabikorwa kandi dufite abafatanyabikorwa babi zibereyemo bazi uko batangira icyo kiganiro abantu bagatangira wenda bishishanya ariko bakazasoza bahurije hamwe kuko dufite n'amatsinda menshi cyane yatangiye kubigerageza nuko tugifite abantu benshi batarahura ariko n'abafite n'amatsinda dufite yatangiye kubigerageza ubona ari amatsinda meza ubona baratangiye gukora iryo pfundo ribahuza bakagira ibyo bahuriraho abafatanyabikorwa dufite babifite mu nshingano tuzakomeza tubegere badufashe kubigisha. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musambira akaba asaba abatuye muri uyu murenge gutinyuka no kwitabira amatsinda y'isanamitima mu rwego rwo gukomeza gushyigikira urugendo rw'inzira y'ubumwe n'ubwiyunge bw'abatuye uyu murenge wa Musambira. Aimable Uwizeyimana mu karere ka Kamonyi.